bo uko jyewe mbibona nari nigeze kubikomozaho hari ibyabaye byiza byinshi navuze ngibyerekereza infrastructure biragaragara ko rwose twateye imbere usanga hari ahantu henshi hashobora kubera amanama hashimishije heza usanga hari amahoteli umuntu wese aho yabaturutse hose mu gihugu cyaricyo cyose ubushobozi yabafite bwose ashobora kujyamo ibyo bikaba ari byiza ya mihanda nababwiraga ayo mazu nyine nongeye kuvuga ibyo byose ni byiza pe ndetse nakomozaho ko n'ubwinshi bw'amashuri cyane cyane yo mu rwego rwa za kaminuza nabyo birashimishije uretse ko ya bemoro nashyizeho na n'ubu ndacyayigarukaho la qualité de l'enseignement ikwiye kwitabwaho ariko kamema umubare w'amashuri umubare w'abanyeshuri wariyongereye cyane ibyo rero biraruta ibya mbere ariko rwa rwego rwa demokarasi ntago navuga ko rwasubiye inyuma kurenza mbere kuko mbere naho nta yari ihari ariko inzira iracyari ndende kuko freedom of speech icyo rero cya freedom of speech turacyafite inzira ndende igikwiye kwitabwaho rwose abayobozi bakacyumva bareka bakanyarwanda bakisanzura hanyuma wenda iyo uramutse uhuye na Perezida Kagame bamubwira iki ese mwiruka guhura ryari mwiruka guhura ukiri muri politiki cyangwa mwiruka guhura nyuma yaho oya itariki ya nyuma twahuriyeho ndayizi rwose yangiriye ubuntu arantumira muri itariki 12 z'ukwa 12 muri 2 mu gihumbi kimwe muri 2 nari umaze umwaka umwe mvuye muri guverinoma nawe yari amaze amezi 9 ari perezida icyo gihe rwose yarantumiye turaganira icyo rero twavugana ampamagaye kuko urumva umukuru w'igihugu abafite imirimo myinshi cyane nta n'ibibazo by'imyanya mfite kugira ngo mvuge ngo yenda ko namushaka yewe ku giti cyanjye ariko nk'umukuru w'igihugu afashe initiative akambwira ati bo ndagushaka ntamwitaba birumvikana sinamusuzugura ariko icyo jyewe naganira nawe ni ibyo bibazo byose twagiye tuvugana nkamubwiza kandi ukuri nk'uko nkubabwiye uko mbibona mbeze muri make ntacyo namukinga mu byo mbona cyaba cyiza ngo igihugu kiyoborwe ubwo nyine nk'umukuru w'igihugu kandi nk'umuntu w'inararibonye muri byinshi abafite andi makuru menshi yenda hari n'ibyo yambwira ati hari iyo uribeshya okay byo gihe twaganira nk'abantu b'abagabo ariko nanone mufitiye icyubahiro birumvikana nzi kandi ko hari byinshi andusha ubwo namwigiraho byinshi muri make hanyuma dusoza ni iki ese mu Rwanda haba opposition n'ibihari bibona gute icyo bita opposition cyangwa se abarwanya ubutegetsi cyane ko iyo twumva opposition twumva abantu babahanze bahunze opozisiyo mu Rwanda irahari aho iri urabona abayingabire bantaganda bahora bavuga kandi babivugira ko bari muri opozisiyo kandi n'iyo ibitekerezo byabo bavuga umva bidahuye n'ibya leta ku ngingo nyinshi aho rero opozisiyo irahari yenda icyo twavuga iyo opozisiyo usanga nta mikorere mbese nta bwisanzure ifite bwo kubona uko yakora hari ushaka gukoresha inama bakamubuza hari ushaka kuvuga igitekerezo iki n'iki akabura aho akivugira niyo opozisiyo mvuga ariko opozisiyo iri mu nzego za leta yo ntayo nubwo bamwe n'imanwa bavuga ngo wa bon utari FPR ni opozisiyo non si byo opozisiyo ubundi icyo bivuga bivuga umuntu utari mu nzego za leta kuko ni opozisiyo aki na opozisiyo nyine a leta aho guverinoma ibiriho ntabwo rero waba uyirimo ngo uvuge ngo ni muri opozisiyo
wa ufite ministre se uturuka mu cyaka ni ukavuga ngo iryo cyaka ari muri opposition yende cyo wavuga iryo cyaka ntabwo ari FPR kuko FPR niyo ifite ububasha bwinshi muri iyi leta ro moteur du gouvernement nkuko twabyitaga ariko opposition yubgayo na bongabo badafite uburyo bwo gukora abari hanze bo murabazi bahora banivugira kandi na leta irabivuga ko bari hanze ariko bari mu gihugu bahari navuga nka ingabire bantaganda ariko nta bwisanzure bafite bwo gukora nta na cadre amashyaka yabo ntaremerwa transport yo mu Rwanda mu gihe nk'iki ngiki imyaka nk'ingi mu mboni zanyu mubibona gute mu iterambere ryayo transport rero nge nyivuze yenda mu rwego rugari kuko ubundi yabavugaga minister wa transport na communication transport ntabwo yari amabisi gusa cyangwa se imodoka zo mu muhanda ahubwo burya n'imihanda ibirimo ngatekereza rero ikintu cya mbere nashima nuko imihanda barimo barayitaho atari imihanda ijya kure gusa n'imihanda yo mu mujyi cyane cyane muri Kigali biragaragara ko hari eforo icyo kintu rero twari dukwiye kugishima genda gishima nubwo bikiruhanije kuko imihanda irahenda ariko kuyitaho ni byiza rwose no gushakisha imihanda iganisha ahantu hakomeye ari myinshi kugira ngo zambute yaje zigabanuke urareba nko kujya ku kibuga cy'indege urareba nko kumanuka za Nyabugogo hari yivuye kuri za rompwe kundi imihanda bayaguye ni byiza pe gusa yenda akabazo kabamo nibyerekeye kwimura aba baturage babikoze neza kurenza abantu bakabona ingurane zabo kare bakazibona kandi zikwiriye bakurikije naho bari bari ibyo byaba byiza kurenza icyo kintu rero cy'imihanda cyo gyewe rwose ndagishima niwe urebye n'imihanda igana hirya no hino ukuntu iri mwishyirwamo kaburimbo ukuntu bayagura icyo reka tugishime kubyerekeye rero amatagisi uko gyewe mbibona hajemo ikintu cya monopole kandi monopole si nziza kuko ituma abantu bamwe biharira kandi iyo utangiye kwiharira ukuru kubyumva kuko uvuga uti ni hahandi nakora neza nakora nabi ntacyo bihindura inyungu zabo buzifite iyo monopole rero nshaka kuvuga nuko tuvuge kuva ahantu runaka ujya ahantu runaka kubona haharirwa za kompanyi zimwe na zimwe cyangwa inkimwe gyewe ni logique ntumva cyane ko muri politique y'u Rwanda uko mbizi ni liberalisme économique n'ubwisanzure mu bukungu bari bakwiye rero kureka umuntu wese ufite uburyo bwo gukora transport mbese bwo kugura imodoka ngo atware abagenzi bamureka hakaba competition aho kuvuga ngo wowe wifatiye hariya hakagira ugira heza cyane undi bakamuhicira habi atazabona yenda n'abagenzi kandi yarashoye amafaranga ye muri icyo kinyabiziga cyagombye kumufasha nimwe mu mpamvu mbivuga nuko rimwe na rimwe hari ubwo mfata tagisi nkuko mwabimbajije ukagenda ugashobora gutegereza nk'amasaha runaka kugira ngo ubone imodoka igutwara kandi uzi yuko hari ahantu hari imodoka zihagaze icyo kintu rero bari bakwiye kureba ukuntu bagikosora niba nta modoka zihagije zihari bakareka izishobora gukora uwo murimo zicaye aho ngaho ziwukore byanafasha na babandi bashoboye amafaranga yabo muri iyo domaine kubona urwunguko bagashobora kwiteza imbere hanyuma murageze muri tero muti muza kuva muri PSD niye mpamvu yatumye muva muri PSD kandi mwagize uruhare runini mu kugira ngo PSD ibashe no kugira imyanya muri cabinet nyuma ya jenoside cyane ko mwagiye mujya mu biganiro byo gushyiraho
guverinoma ishingiye ku masezerano yarusha kubera iki mwavuye muri PSD kandi ari mwaragize uruhare runini kugira ngo igere aho yari igeze icyo gihe nibyo koko ugize neza kumbaza icyo kibazo kuko na n'ubu harabakibaza naranayiyoboye bamwe ahubwo bakavuga bati yari atwihishemo ibitekerezo bye ntabwo byari bya bindi byacu ahubwo yari afite ibindi by'abapawa by'abasederi ibintu nk'ibyo ariko rero jyewe nk'uko nabibabwiye ntangira njya muri politike cyane cyane muri cya gihe cy'amashyaka menshi yari yongeye gukomorerwa icyo nashakaga ni demokarasi ingeze rero muri PSD nabwo nakomeje kurwanira ikitwa demokarasi no muri kabineti bigewe ikintu kitwa demokarasi nahoraga nkivuga nabona hari ahantu byenda gutandukira nkemera nkavuga muri PSD rero icyaje kugaragara nuko nubwo twari muri leta ariko ibitekerezo byacu basangaga bidahabwa agaciro ugasanga wa murongo twiyemeje buhoro buhoro ugenda umirwa gero ndavuga nti kugira ngo ya ntego niyemeje njya muri politike izagerweho nuko naba nitandukanyije n'abakomeje gushyigikira uwo murongo wo guterura ibintu byose ukabimira bunguri nti utavuze nkavuga rero nti aho ngaho nanjye ngomba gutanga umusanzu uwo musanzu nari natanze n'uwo wangizeho n'ingaruka nafunzwe imyaka 10 ariko ku giti cyanjye gyewe ntabwo numva conscience yanjye no kuvuga mu mutima wanjye hari ikintu nishinja nakoze ibyo numvaga ngomba gukora ntanga umusanzu ngira ngo abanyarwanda nyine batere imbere kurenza biza kugenda uko byagenze ariko gyewe numva umusanzu natanze waragize akamaro ushobora no kuzagira akamaro kera hari ikintu gikunze kuvugwa ko mu gihe mwari mufunzwe mu mwari mwakatiwe imyaka 10 ariko muza guhabwa imbabazi iyo myaka itaragera ngo mwe muranga mwemeza yuko mugomba kurangiza igihano cyane icyo cyo nicyo oya abantu barabeshya kuko dusaba imbabazi twazisabye twembi ndashaka kuvuga Perezida Bizimungu nanjye mabaro wacu tuyoherezanya kuba Perezida wa Repubulika ariko mu bushishozi bwe ndetse n'abanyamakuru bigeze kubimubaza yavuze yuko imbabazi aziha nyine abantu akurikije amadosiye yabo uko ameze ubwo rero yarasuzumye asanga jyewe ntazikwiye ariko nanjye nari nazisabye mubona ntacyo mwagomba gukora mutakoze ese hari icyo mwakoze kitari ngombwa wenda bikaba mufite ibyo mwicuza mbese ni iki mwicuza mu rugendo rwanyu rwa politike ni iki cyiza mubona mwibukiraho mwakoze muri politike yanyu mwakoze njyewe politike nyijyamo nk'uko nabibabwiye nari nyotiwe demokarasi kandi nshaka kwigera ku banyarwanda benshi intekereza rero ko icyo kintu cyanshimishije cyane mu bihe bya 1993 kuko icyo gihe twashoboraga gutanga ibitekerezo byacu ndetse n'iyo mishyikirano yarusha kugira ngo itangizwe inagere ku byo yagezeho nubwo genocide yakorewe abatutsi yaje kubyonona twagizemo uruhare rukomeye wagize akamaro icyo nicuza nuko nyine abo twakoranaga icyo gihe ndashaka kuvuga abanyarwanda muri rusange bari mu mashyaka anyuranye bamwe batabyumvise ahubwo bagahitamo inzira y'ubugome inzira yo kwica abantu bashaka kubarimbura yageze nyine kuri genocide ariko kubinyerekeye jyewe mbona buri gihe cyose narakurikirizaga umutimanama wanjye kandi na n'ubu iyo nisuzumye nsanga ari iyo nzira nagombaga gukurikiza ese igihe cyose wamaze muri gereza nta kintu byahinduye ku mitekerereze yawe ese nimba binahari byagusigiye iki mu buzima bwa gusanzwe bo nta kuntu ikintu nk'icyo kikubayeho utari utegereje cyangwa se wari utegereje ariko udatekereza ko kizaba kitakugiraho ingaruka
byanze bikunze muri gereza nagize umwanya wo gutekereza kurenza kuko umwanya ubu ufite nagize umwanya wo gukurikira makuru anyuranye wo kureba imibereho y'abandi banyapolitiki babayeho haba mu Rwanda haba ku isi ubwo rero mu mutima wanjye hari icyo cye byasize ikintu bya mbere byasize nababwira nuko nabonye yuko hari abantu bagomba kwitanga kugira ngo ibintu bihinduke igihe cyose ntabwo ibintu byikora ntabwo wakwicara ngo uvuge ngo nundi uzagutekerereza nubwo yaba meza te ariko nawe ugomba gushyira hakawe icyo ni icyambere icyakabiri nuko burya kugira ngo ibintu bihinduke nyine hagomba kugira ababigwamo ababigwamo ntabwo nshaka kuvuga nkabiriya nyine bya nka genocide yakorewe abatutsi si cyo nshaka kuvuga ubwo ndashaka kuvuga abemera bagahangana n'ibibazo bibabiriho abo rero bahangana n'ibibazo biriho bamwe muri bo ntabwo bibagendekera uko babyifuza cyangwa ngo bigende neza iteka rimwe na rimwe hari ingaruka zikubaho ariko ntabwo biba bipfuye ubusa amaherezo hari ubwo bigira akamaro uburyo bumwe cyangwa ubundi tumva ugifite hope y'ubuzima ese politiki y'u Rwanda ubibona ute ese ugize amahirwe hari contribution runaka watanga ese bakusabye kugira icyo wafasha muri rusange uri ready kubinyerekeye ubu ntangiye gukura nabaguye ko navutse mu 1950 urumva ndegereje imyaka mirongo irindwi imyaka mirongo irindwi rero numva ari myinshi kandi dufite abanyarwanda bahagije cyane cyane urubyiruko ruzamuka rufite ubushobozi ngatekereza ko kubinyerekeye gusubira muri politiki nta icyo gitekerezo ntikindimo ariko rero gutanga igitekerezo ku kintu runaka ndi mu nama y'umuganda nk'uko tuzijyamo aho nabikora ariko kuvuga ngo nsubiye muri politiki guko kuba kanaka kuba umwanya runaka oya ibyo ntibindimo nafashe indi nzira rwose ndashaka gutekereza ukuntu narangiza ubuzima bwanjye neza mbona ikintunga mbana n'abanyarwanda neza ariko gusubira muri politiki rwose ntabwo mbyiteguye kubinyerekeye rwose ntibikindimo ibyo oya kubona umuyobozi ari kuri televiziyo nanjye ngo nifuze kuhaba oya kuvuga ngo nanjye kiriya gitekerezo mba nkivugiye hariya no ibyo ntibikindimo oya ibyo ngibyo umuntu wese aho ari ushobora kwicara ukavuga uti cyangwa uri kujya avuze biriya ariko rero kuvuga ngo najya mu mwanya we ngo njye kuvuga ibirenze ibye ibyo ntibindimo hanyuma noneho dukomeje tugiye mu buryo bwagutse mubona gute politiki y'u Rwanda mu gihe nk'iki ngiki nyuma ya jenoside urabizi ko u Rwanda rwari rwarasenyutse habaho kwibaka mu bintu byose nk'abantu mwari muri iki gihugu yego mubona politiki y'u Rwanda ihagaze ite mu rwego rwayo ku rwego rwacu no ku rwego mpuzamahanga politiki y'u Rwanda rero kuyivuga ntibyoroshye kuko jyewe nk'uko nababwiye icyanjyanye muri politiki nkaba nayimvanyemo ni demokarasi demokarasi rero uko nyibona mu Rwanda mbona tugifite urugendo rurerure aho rero kandi demokarasi nyine ukurikije aho ibigana cyangwa se n'ukuntu igaragara mu gihugu bigira burya ingaruka ku bintu byinshi nako n'indwi no kuri byose gero nkavuga nti mbivuze yenda mu magambo make cyane navuga nti mu byerekeye gutera imbere ku buryo burebeka u Rwanda rwateye intambwe ikataje ndashaka kuvuga ibintu by'amazu ibintu by'amashanyarazi ibintu bya ICT cyane cyane
kuko aho ngaho rwose ndashaka kuvuga nti ubuyobozi bwakoze neza muri ICT domaine ya ICT iyo urebye abana ukuntu basigaye bamanipule informatique ukuntu hari imishinga myinshi iza ishingiye kuri iyo domaine twateye imbere ku buryo bukataje ndetse hari n'ibihugu biriya byajyaga bidufasha ariko muri iyo domaine usanga hari natwe twari dukwiye gufasha abaturage baho bagahumuka kurenza abanyarwanda benshi usanga barateye imbere kuri icyo kintu muri domaine rero ya za infrastructure amazu imihanda ibyo by'amashanyarazi nabyo usanga twarateye imbere ariko icyo ndakigarukaho kugira ngo ibyo bintu twizere ko bizaramba birashaka yuko kuba ku munyarwanda kurenza wa munyarwanda uwumva ko mugenzi we ari nkawe wa munyarwanda uwumva ko ashobora kwitangira mugenzi we ari we wese atarebye ngo dufite ubwoko bumwe atarebye ngo dufite akarere kamwe atarenze iki icyo rero nsanga tutarakigeraho haracyari inzira ndende bo ikindi rero navuga nanone kuri politique y'u Rwanda mu rwego rwa diplomasi nsanga twaraguye amarembo bikaba ari byiza cyane ahubwo urabona nko muri Afrika turazwi tubafite za representation nabo baratuzi ndetse no mu rwego mpuzamahanga u Rwanda ubu ngubu bararuvuga ukumva abantu bararuzi ikiriho ni kiza gikwiye gukomeza bacyubakireho rwose iyo ni inama najya ariko noneho ya tissu sociale yo kugira ngo abanyarwanda bumve bareshya nta usuzugurundi nta wumva ko agomba kugira avantage kurenza undi icyo ngicyo tugerageze kugikosora n'uburezi rero bwa wundi tubuhireme koko ntabwo abantu bose bavukiye kuba dejeni ntibinashoboka ariko babandi bari dejeni tubafavorize tubahe umwanya wo kubyaza umusaruro bwa buhanga bafite kuko twese bizatugiraho aho kugira ngo mu bantu bose nibimuke no ntabwo ibyo ari byo ahubwo nibashakirwe yenda ibindi bakora nibashakirwe yenda amashuri ahwanye n'uko bareshya urugero nkunze gutanga na Amerika burya muri Amerika muzi yuko ariho hari za universite nziza kurenza ahandi ariko hari na za universite ziciriritse cyane umuntu wese ashobora kwigamo akabona amanota akanatsinda ariko za zindi zo mu rwego rwo hejuru zibona resava abantu babona za prix Nobel none niho ziri ibyo byiciro byose rero natwe tugomba kubigira tukagira amashuri yateye imbere cyane tukagira abahanga bo mu rwego rwo hejuru bashobora kuvuzavuna za prix Nobel ariko hakaba nabandi baciriritse kubera nyine ko badafite ubushobozi buhagije bwo kugera kuri iyo nivo bose aho kugira ngo bavange noneho ugire mbese formation rabe ni iki muvuga kuri politiki ya n'ubunyarwanda politiki ya n'ubunyarwanda ni nziza mu byerekeranye nyine no kuyitekereza kuko iyo uvuze uti ndi umunyarwanda ukabibwira buri wese utuye igihugu wahavukiye uhafite ababyeyi uhafite ibisekuru urumva ko abanyarwanda icyo gihe ububereka ko bagomba kureshya gusa ikibazo nyibonamo nuko mu madiskuru amwe namwe twumva na abantu usanga basa n'abatandukira gutandukira nshaka kuvuga nuko abantu bamwe bavuga bati umwana ntasabira imbabazi umubyeyi we umuvandimwe najye kwicuza icyaha atakoze cyarakozwe n'undi ngo kuko bavukana kuko hari icyo bahuriyeho njye rero ibyo ngibyo ngatangitegereza yuko ahabuze ya demokarasi navugaga ya demokarasi ishaka ko abantu bareshya umuntu wese akabazwa icyo yakoze ku giti cye bitagiye kugirwa muri rusange kuko tubishyize muri rusange twagaruka mu bya bindi twavuyemo gahunda ya ndi umunyarwanda ni shinga imizi bahereye
ku buryo yatekerejwe gutekerezwa ni uko mbitekereza n'iki giheho ndavuga nti gahunda yo ndu munyarwanda n'ukumva ko umuntu wese ufite ubwene gihugu bw'ubunyarwanda yumva ko areshya na mugenzi we yumva ko afite uburenganzira nk'ubwa mugenzi we yuko mugenzi we atagomba kubangamirwa niba bigenze gutyo icyo gihe iyo politike izadufasha twese izatubera nziza imbabazi zisabwa n'umuntu ku giti cyakurikije ibyo yakoze ariko gusabira abandi imbabazi ngo kubera yuko hari icyo muhuje gusa ntago bihagije ntabwo ari nabyo kubyerekeye ibyo byamoko icyo na gato cyabe n'icyo nababwiraga umuntu nasaba imbabazi ku giti cye ushobora kugira umubyeyi agakora icyaha ntabwo bivuze ko icyo cyaha yakikonyeje ntabwo bivuze ko icyo cyaha yakiguhaye mu maraso ntabwo rero wajya gusabira imbabazi uwo muntu uhubwo icyo wasaba nuko buri wese yajya yemera kuwakoze icyaha cyose kabone niyo bajya bamwene wabo akomba kukibazwa simbo najyawe ku giti cyanjye ukuntu najya kugishyirwa mu gatebo kamwe n'abagosora kuko sinatekereje kimwe nawe sinakoze kimwe nawe urajya kumbwira ngo ni nkore kimwe n'abagosora umwana wanjye yumva ibyo urumva yagufata ate nawe yagufata kuri umugome yagufata kuri munshinyagurira gye watakaje abana anako abavandimwe watakaje inshuti zikomeye kandi twese twari duhuje umugambi wo kurwanya ya genocide yakorewe abatutsi ngo noneho ninsubira inyuma ngiye gufatanya n'abagosora cyangwa n'undi nkawe ngo nsabe imbabazi oya uhubwo dufatanye kumwamagana abagizwe ingaruka twese n'abataragizweho batarazigizweho ariko batekereza kimuntu batekereza nk'umunyarwanda hanyuma dukomeje noneho turenze ku cyangwa icyo mwatubwiye kuri politiki y'u Rwanda ni gute noneho mubona politiki muri rusange mu rwego kuri rwego rwa Afurika Afurika mubona gute ni gute mubona mu ruhando rw'isi mu ruhando mpuzamahanga mu iterambere ryayo uburyo mu gihe cyashize habagaho ikintu cy'amakuru d'eta cyane intambara z'udaca nubwo na hamwe na hamwe zigihari ese Afurika ibona gute mu bijyanye no kuba yiyubaka muri politiki ndetse no mu buzima rusange bw'ibyo bihugu bigize Afurika Afurika rero jyewe mbona ari umugabane mwiza cyane dufite ubukungu bwinshi cyane bumwe ahubwo butaranamenyekana kandi bushakwa n'isi yose ariko rero icyiza kiri muri Afurika ubu ngubu nuko abantu batangiye kubona ndashaka kuvuga abanyafurika bamwe batangiye kubona ko ari ngombwa ko Afurika yigenga koko kugira ngo yigenge rero nuko tugira abahanga kandi tukemera gufatanya kuko guhangana n'ibibazo biri ku isi ubu ngubu udafite mwaye zihagije rwo kugira ijambo mu ruhando mpuzamahanga udafite ubushobozi buhagije mu rwego rwa tekinike ntabwo wabivamo niyo mpamvu rero tugomba kwishyira hamwe Afurika rero kubera bwa bukungu ifite irashakwa na benshi cyane cyane bo hanze yayo nyine abafite ingufu bashaka kuvoma mu bwo bukungu ariko muri Afurika hatangiye kuboneka abantu bazi icyo kibazo ariko kugira ngo bashobore guhangana nacyo ku buryo bwiza nuko bishyira hamwe umugambi rero w'abanyafurika bamwe bafite wo gufatanya Union Africaine kagira ingufu imiryango nk'iya East African Community za CAC zikagira ingufu ni myiza cyane tugomba kuyishyigikira mu bishoboka byose ariko noneho natwe twemere gushyira hamwe noneho rero mu rwego ikindi navuga kimpa icyizere ni ukuntu imihindagurikire ya politiki ya Afurika isigaye ikorwa n'abaturage ubwabo biriya byabaye muri Algeria no muri Sudani jyewe nasanze ari intambwe ikomeye printemps arabe yarabaye ariko isa n'icitse intege ariko biriya birimo biba muri Algeria no muri Sudani kuberako
bitakozwe n'abantu abo nakwita rezerite hubwo byakozwe n'abaturage ubwabo mfite icyizere yuko bizaba urugero rwiza kandi bigatanga n'umusaruro ufatika bigatuma abantu bahaguruka bakumva ko ibibazo ari ibyabo ku ibihugu ari ibyabo ntabwo ibihugu ari iby'abaperezida ntabwo ibihugu ari iby'abadepute igihugu ni icy'abaturage abaturage twese hamwe wahura na depute wahura na ministre wahura na runaka uri umunyarwanda ukumva ko mureshya ko nta privilege agomba kugira kubera ko ari muri uwo mwanya niba mugiye kwaka ikibanza runaka uwa uramplisa ari criteri wese akakibona batagombye kureba ngo afite uyu mwanya cyangwa afite uriya impamvu binsetsa nuko niba ari uko uwo mwanya yenda ntigeze nkugeramo ariko mbona ari umwanya uruhije gukomeza kwikorera rero umutwaro imyaka mirongo ingahe kandi washoboraga kwiruhukira abandi nabo bakakuruhura gisi numva impamvu yabyo rationeli yabyo sinyumva rwose nkavuga nti ubanza hari twabushyira mu rwego rwo kudasobanukirwa ibintu bimwe na bimwe ntawe se uragundira ubutegetsi ibyo ari byo byose warabaye perezida ubu ufite ibigutunga bihagije kuko bagwana pansiyo igaragara ushaka rero gukomeza kwikorera umutwaro wenyine kandi hari abandi bashobora kuwugutwaza wowe ugakora ibindi igihe nsanga biri mu rwego rw'ubujiji buhoro buhoro igihe sintekereza ko ari ingoma nyabami ahubwo ni ya myumvire mikeya jye mbona bamwe bagifite mu bajya muri iyo myanya kuko ibyo ari byo byose iyo wabaye perezida uba ufite uburyo buhagije kugira ngo abana bawe ubahe uburere ubahe formation ikwiriye ku buryo bashobora gukora byinshi kumva rero byanze bikunze ko bagomba kugusimbura kugira ngo bajye muri wa mwanya nk'uwo wagiyemo numva nanone ari ukwirimita inutilma umwana wawe ushobora kumuforma akawe scientifique ukomeye akaba umushakashatsi agakontribua muri ekonomi agakora n'ibindi byinshi binyuranye noneho yenda niba koko ari umuntu exceptionnel muri politique yarayigiyemo ariko akanyura mu nzego n'abandi bose banyuramo kuba militant ukagera ku kintu runaka bakakubonamo ubushobozi bakaba ari bo abandi ndashaka kuvuga abo mukorana bakaba ari bo bakwihitiramo atari ukuvuga ngo nuko uri umwana wa kanaka gusa ngo ugeze kuri uyu mwanya ibyo yenda byakumvikana ariko ubundi byiza jye uko mbibona nuko umwana bajya bamureka akihitiramo ababyeyi ntibamupuse ngo byanze bikunze ubwo nabaye perezida nawe ugomba kuba we ni nk'uko wabwira umwana wawe ngo ubwo ndi umuhinzi nawe ugomba kuba umuhinzi pourquoi niba atabikunda se kubera ndi umuganga ngo nawe ntuzika kubera ko ndi umuganga umwana wanjye agomba kuba umuganga kubera ko ndi injeniyeri umwana wanjye agomba kuba injeniyeri no mureke leta nayifitemo ziba arizo ziba developpe kandi umureke yenterajise na sosiyete no kandi uzaba ureba hazavamo ikintu cyiza kimwubaka azashobore kuba muri iyo sosiyete neza arangiza ubuzima bwe neza kubera yuko kwa kugundira ku butegetsi bituma bakora n'amakosa menshi ayo makosa menshi rero iyo bavuyeho cyane cyane ko bavaho nyine hakoreshejwe izindi ngufu baba bashaka kubiba bagomba kubibazwa mu kubibazwa rero bigira ingaruka no ku miryango yabo aho rero ngatekereza yuko ari ukudatekereza kure gushaka kugundira ubutegetsi nafunganywe na Perezida Bizimungu bivuze ko mwari inshuti kuko muheruka guhura ryari duhura kenshi rwose nta kibazo na kimwe iyo anshaka arambona nanjye namushaka nkamubona nta n'umuntu n'umwe tubuza guhura ese wamara wiyi muri gereza ni ubeyi nyakubahwa Pastor Bizimungu namumenye ubwa mbere arusha niwe wayoboraga delegation ya FPR mu mishyikirano nanjye rero nari umwe mu bahagarariye PSD muri iyo mishyikirano kuko amashyaka akomeye yo mu Rwanda icyo gihe yahabwaga uburenganzira bwo kujya gukurikirana iyo mishyikirano nigeze rero wakurikiranaga PSD kubera iyo mpamvu rero nibwo namumenye bwa mbere
nyuma ya genocide rero yakorewe abatutsi abana perezida gende ministre muri icyo gihe cyose urumva twarahuraga kuko yaranyoboraga nyuma rero amaze kwegura ku bu perezida nange naravuye ku bu ministre nibwo twahuraga twishyira hamwe tukatekereza tuti politike y'igihugu aho igana hari ibintu bikwiye gukosorwamo umusanzu twatanga turabona ruyo wo gushyiraho ishyaka nibyo rero nababwiye yuko ubuyobozi bw'igihugu ntabwo bwabyemeye bituviramo no gufungwa twakomeje rero kubana kuko ntabwo twahujwe n'iryo shyaka twashatse gushyiraho na mbere twari tuziranye na nyuma twarakomeje naho dusoza PSD nibona gute nk'abantu babaye muri PSD imyaka myinshi kuri musa none ese ukurikije uko mwayishinze uko mwayigiyemo uko mwayibayemo umurongo mwari mufite mukayibamo uyu munsi none kaba ari imwe mu mashyaka ari muri guverinoma ndetse no mu nteko ishinga amategeko nubwo yatakaje imyanya mu nteko ishinga amategeko mu gihe cyashize muyibona mute ese mbona imbaraga zayo zihari hari imbaraga ziri kuzamuka zayo cyangwa se yasubiye inyuma kuko mu gihe cyashize nkabaza ati EPS isubiye inyuma wenda kuko idakora kuko yagiye mu kwa FPR niko byagiye bivugwa cyane mwebwe nubwo mutari muri politike ariko se nibona gute bon icyo kibazo rero mu by'ukuri oya ntabwo kiguye ndakigusubiza nibyo kumbwiye mwigeze kumbaza impamvu nayivuyemo impamvu rero nayivuyemo nuko nabonaga abenshi mu bo twari dufatanyije tutari tugihuje umurongo mu byerekeye objectif initial twari dufite muri PSD muri manifesto program donc abiteguye kurwanira iyo objectif batari benshi niyo mpamvu rero nayivuyemo kuva rero burya jyewe ukuntu meze iyo mvuye mu kintu mba nkivuyemo ntabwo nshaka kubavangira ngo mvuge ngo nongo PSD yagombye kwitwara gutya singirimo kubera ko ntakirimo nibyo yose mbikurikira rwose hanyuma hari ishyaka mubarizwa mu ngo oya ntaryo ashaka mugira ntaryo ose mwumva butasa nkaba tafite umwambaro mwambaye kandi mwarabaye mu oya ntakibazo oya nubundi yewe nibyo nkubwira ko njya muri politique narwaniraga demokarasi cyane cyane nundi waza yizanye uwo ari we wese nta mushyigikira ariko bitavuze ko ndi mu ishyaka rye ko bakunze kuvuga se ko abantu batari mu ishyaka uwo munyarwanda utari mu ishyaka utafite ishyaka barizwamo bari mu Rwanda ishyaka FPR bari mu muryango oya ni ukwibeshya aho ngaho ni ukwibeshya kuko kugira ngo ube mu ishyaka nuko uba wemera amatwara yaryo ukaba kandi uyamamaza naho ubundi se utabikora icyo gihe nta uri neutre n'ubu nko mu Rwanda nubwo FPR yari ifite abayoboke benshi ariko hari abantu bari muri FPR hari muri za PSD za PR za nayo yaba Frank Habineza barahari ariko hari n'abandi banyarwanda batagira ishyaka babamo kandi ibyo biremewe none mu gihe haza umuntu agashinga ishyaka rihuje n'ibitekerezo wari ufite icyo gihe byo kwifuza demokarasi nk'uko wabivuze igize guha ijambo buri wese wamushyigikira kumushyigikira ni uburyo bubiri uburyo bwo kumushyigikira njya gukorana nawe ngo njye mu myanya ibyo nawe guye ko byarangiye nta bikindi mu rwose ariko kumva ko yakoze politike nziza nkumva ndayishyigikiye naganira nawe nkavuga nti biriya ni byiza icyo nabikora rwose murakoze cyane ku bw'ikiganiro tugiranye namwe ndabashimiye murakoze ku mwanya mwaduhaye umwanya utari muto umwanya ugera nko ku masaha hafi abiri murakoze cyane murakoze cyane namwe ndabashimiye kandi bonne chance mu murimo wanyu biba bifitiye akamaro abaturage iyo kuko abanyamakuru burya mushobora kugera henshi kandi bitekerezo mutanga abadashobora kubibona cyangwa kubitanga bibageraho kubera uburyo mukoresha ubwo buryo rero Imana izabafashe mukomeze mu buboni murakoze cyane kandi honorable muri mubano bagize amahirwe yo kuba mwarigishijwe na Padre Kagame Alex uwo mugabo ukomeye mu mateka
dufite y'u Rwanda uyu munsi mwamubonye mute mwabanye mute mu cyamake Padre Alex Kagame yambereye umwarimu koko ikanse muri hagati ya 67 na 69 ya twigishaga ikinyarwanda ndetse n'amateka y'u Rwanda Padre Alex Kagame mu waje kuba musenyeri nyine w'icyubahiro yari umunyarwanda umunyarwanda rwose wuzuye impamvu uvuga ko yari umunyarwanda wuzuye ni wa wundi tararangwagaho n'amatiku ni wa wundi tararangwagaho n'ivanguri rya ryo ryose ni wa wundi wahoraga yiteguye guha ubumenyi wari we wese ubushaka aga partage son experience kandi genuinely yari umuntu udasanzwe kandi noneho c'était ni bibliothèque yari afite ubuhanga pe kandi akishimira kubutanga akaba wa wundi wakugira inama akaba wa wundi waganiraga n'abayobozi ariko adashyigikiye byanze bikunze ibyabo urugero nabaha muri cya gitabo cye abrégé de l'histoire du Rwanda niba mukizi muzagisome ahera ku ngoma ya Rwabugira akazamuka akageza oya ageza kuri Habyarimana icyo gihe ku detail yabaye bose harimo n'amafoto ya ba Habyarimana na ba camarade du 5 juillet Kagame kuri buri ngoma yose yayivugagaho ibyiza ariko akavuga n'ibibi byayo yaba ingoma z'abami zaba ingoma za republika republika ya mbere cyane cyane rwose yabivugagaho kamwe mu kantu kanshimishije muri icyo gitabo naho yavuze ati muri constitution y'u Rwanda bakoze ikosa rikomeye kugeza aho bandika ngo nta munyiginya numwe uzongera ugomba kongera gutegeka bakabyandika muri constitution urumva ivangura nk'iryo bigarutse kuri cya kibazo tugeze kwibaza byandi umunyarwanda aho uvuga ngo jya gusabira imbabazi kanaka ngo umwana w'umunyigije ntagomba gutegeka igihugu ngo kuko bene wabo bigeze gukora amakosa nk'icyo yaracyandikaga kandi abwira bwa butegetsi bwashyize kuri iyo constitution urumva rero ko yari umuntu courage wari umuntu washakaga ko amakosa ari mu gihugu akosoka jewe rero Kagame naramukundaga cyane nagize amahirwe yo kwigishwa nawe byampaye urugero rwiza na n'ubu umuntu yafatiraho kugira ngo yerekane yuko kuba umunyabwenge kugira statuture ugomba kuyikoresha kugira ngo wereke abari mu makosa ko bagomba kuyakosa ya marakoze merci beaucoup ukuri kwawe urakuvuga rwaka ariko ntacyo mwamunatembera nta kibazo kanandi nyene yagafoto na wahamagara no